hari amasitati usanga cyangwa se ibibumbano babumbye bagatereka ahantu runaka, ukibaza impamvu bimeze gutyo cyangwa se ikintu bimaze. Nibyo tujya kuvuga muri aka kanya. Hanyuma ndagusaba ko wakora subscribe, ugakora kuri ako kazogera kari aho hasi, ukajya ubana natwe mu biganiro byacu bya buri munsi. Njye mwumva ni Rolande Sonia, tukaba tugiye kumva bino bisitati ikintu bimaze ndetse n'impamvu biba biri aho biba biri, baba barabiteretse. Ku mwanya wa 10 dufite Sydney Opera House. Iyi Sydney Opera House ni inyubako iberamo imyiyerekano y'ubuhanzi n'ibitaramo, ikaba iherereye ahitwa Sydney muri Australia. Izwiho kuba yaramamaye cyane mu kinyejana cya 20, yashushanyijwe n'umunyadenmark witwa John Utzon. Gusa ntiyayirangije, iza gusozwa n'itsinda ry'aba architect b'Australia bari bahagarariwe na Peter Hall. Yatangiye kubakwa ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa gatatu mu 1959, ubwo ni imyaka 64 ugereranyije ishize yubatswe. Yuzurwa mu 1973, byumvikana ko yamaze imyaka 14 yubakwa. Itwaye akayabo kangana miliyoni 100 z'amadolari zo muri icyo gihe. Yafunguwe ku mugaragaro na Queen Elizabeth ku itariki 20 z'ukwezi kwa 10 mu 1973. Iyi nyubako ifite uburebure bungana na metero 35 cyangwa se feet ibirenge 113, ubugari bungana na metero 120, ikagira n'ubuso bungana na hectare 1.8. Ku mwanya wa 9 turahasanga The Golden Gate Bridge. Ni ikiraro bivugwa ko ari kimwe mu biraro byiza cyane ku isi, cyamamaye kubera ibintu kigiye kihariyeho, harimo iriya migozi miremire imeze nk'itendera ukuntu n'inkingi zifatiyeho, uburyo kimaze igihe kinini, ndetse n'ibara ryacyo rimeze nk'umutuku werurutse gusa bijya kumera nka orange nanone. Kandi nicyo kiraro cyafotowe cyane kurusha ibindi. Impamvu bakise gutyo ngo cyitiriwe amazi ari iruhande rwacyo yitwa The Golden Gate Strait. Ni ikiraro cyashushanyijwe n'umu architect akaba na engineer Joseph Strauss hamwe na Irving Morrow. Cyatangiye kubakwa mu kwezi kwa mbere tariki 5 mu 1933, gisozwa mu kwezi kwa 4 tariki 19 mu 1937. Hanyuma bagifungura ku mugaragaro mu kwa gatanu tariki 27 mu 1937. Ubwo ni imyaka 86 ishize. Gifite uburebure bureshya na kilometero 2.74, ubugari bwa metero 27.4. Ku mwanya wa 8 turahasanga Stonehenge. Stonehenge aya ni amabuye ahagaze mu buryo ubona ko ari nk'ikizeru, gusa hari n'andi ari hejuru ubona ko agerekeranyije. Tuyasanga mu gihugu cy'Ubwongereza ahitwa Wiltshire. Buri buye rifite uburebure bungana na metero 4. Abahanga mu by'ubumenyi bw'ibisigazwa by'amateka n'ubushakashatsi bwayo, archaeologists, bavuga ko aya mabuye ashobora kuba yarubatswe mu bihe bigiye bitandukanye gusa bya kera, hagati y'300 mbere y'ivuka rya Yesu n'600. Bivuga ko aya mabuye ashobora kuba amaze imyaka 500. Bamwe bavuga ko aha hantu hari aya mabuye bishoboka ko hakoreshwaga mu gushyingura, nayo yashyizwe mu mitungo y'amateka y'isi bikorwa na UNESCO. Ku mwanya wa 7 turahasanga Christ the Redeemer. Iyi ni statue mu rurimi rw'igiportugize bavuga ko cyitwa Cristo Redentor. Ni statue cyangwa se igishushanyo cyitiriwe Yesu Kristo, yerereye muri Rio de Janeiro muri Brazil. Cyahimbwe n'umushushanyi w'umufaransa witwa Paul Landowski, cyubakwa n'umu-engineer w'umu-Brazil Heitor da Silva Costa, afatanyije n'umufaransa kandi witwa Albert Caco, washushanyije isura n'umunyaromania George Leonida. Cyubatswe hagati y'1922 no mu 1931, kikaba gifite uburebure bungana na metero 30, indeshyo y'amaboko uko atambitse ni metero 28, gikozwe muri sima ivanze n'amabuye ya gravier, noneho hamwe n'ikinyabutabire bita steel, hamwe n'amabuye bita soapstone. Igishushanyo
uko kimeze siko cyari kirashushanyijwe cyangwa se siko cyari cyarateguye kuba kimeze. Umupangu mbere wari uko cyari kuba ari kinini birenze hariya uko mukijya mukibona cyangwa se uko mukizi. Noneho mu kiganza kimwe hari kuba harimo globe cyangwa se kiriya kizeru kigaragaza isi kiba kiriho map z'imigabane yo ku isi yose. Noneho mu kindi kiganza hagashyiramo umusaraba. Abakoze iyo projet niko bari baremeje ko ariko cyaba kimeze. Gusa biza kurangira kimeze kuriya nyine umupangu uhindutse. Kuriya kimeze aba ariko bemeza ko ariko cyakorwa nyine. Uyu munsi amaboko arambuye ntacyo afashe, nta kintu nyine kirimo. Iyi statue Christ the Redeemer ipima toni 635. Iri ku musozi witwa Corcovado muri Tijuca National Park. Gifatwa nk'ikimenyetso cy'ubukristo ku isi. Mwanya wa gatanu turahasanga The Leaning Tower of Pisa. Tower of Pisa ni inzu iri mu gace ka Pisa muri Italy ihangamye buri ku kigero cya degre zigera kuri 4 kubw'ubutaka bworoshye bayubatseho. Iyi nyubako ifite metero 55 n'ibice 86 ku ruhande rugufi cyangwa se aho ihengamiye. Ku ruhande rurerure ifite metero 56 n'ibice 67, ipima toni 14,500. Bivuga ko yatangiye guhengama ikirimo kubakwa mu kinyejana cya 12 kubw'ubutaka bworoshye cyane bayubatseho butabashije gufata uburemere bwayo. Byongeye gukara ubwo basubukuye ibikorwa byo gukomeza kuyubaka mu kinyejana cya 14 mu 1990. Ikigero cy'ubuhengame cyari kigeze kuri degre 5 guhengama byaje kurekera ubwo bayivuguraga hagati yo mu 1993 no mu 2001 bayigabanya kuri degre 3,97. Mwanya wa gatanu turahasanga The Eiffel Tower. Tower Eiffel dusanga muri Champ de Mars i Paris mu Bufaransa. Yiswe gutyo kubera umu engineer wayubatse witwaga Gustave Eiffel. Company ye niyo yishushanyije ndetse iranayubaka mu gihe cy'imyaka 2 mu 1887 kugera mu 1889. Yatangiye kubaka ku itariki 28 z'ukwa mbere isozwa ku itariki 15 z'ukwa gatatu mu 1889. Yatashywe ku mugaragaro ku itariki 31 z'ukwa gatatu mu 1889. Ikaba ifite uburebure bungana na metero 330 bigereranywa na etaje igeretse inshuro 81. Niyo nyubako ndende iri mu mujyi wa Paris. Hasi kuri base cyangwa se fondation yubatse ku buryo bwa kare cyangwa square, aho buri ruhande rungana na metero 25. Nicyo gishushanyo cya kabiri gihagaze mu Bufaransa nyuma yitwa Millau Viaduct. Iyi tower ifite ibyiciro bitatu ku bakerarugendo bayisura, harimo amaresitora ku cyiciro cya mbere ndetse n'icya kabiri. Icyiciro cyo hejuru kiri kuri metero 276 uvuye ku butaka. Nicyo kigero cya nyuma cyemewe kuba wareberaho uhagaze byemewe. Amatike aragurwa yaba kuzamuka na escalier cyangwa na lift ujya ku cyiciro cya kabiri n'icya gatatu. Kuzamuka uva ku butaka ujya ku cyiciro cya mbere ni nk'uko watera intambwe 300 ingana, none no kuva ku cyiciro cya mbere ujya ku cya kabiri byose hamwe akaba ari intambwe 600. Kugera ku cyiciro cya nyuma hari ama escalier gusa bakoresha lift. Kuri icyo cyiciro cya gatatu rero niho engineer Gustave Eiffel yashyize icyumba cyangwa se inzu ye bwite yihariye yajyaga akoresha. Ku mwanya wa kane turahasanga The Great Wall of China. Uru ni urukuta rurerure ruri mu Bushinwa bivugwa ko rushobora kuba rumaze imyaka irenga 3000. Suko ari urutandukanye ibihugu, ahubwo rwubatswe kugira ngo bakumire abinjiraga baturutse mu majyaruguru y'Ubushinwa. Nyine ni mu gihugu kimwe ariko rwatandukanyaga ubwami cyangwa se territories. Rero rwubatswe kugira ngo rukumire abaturukaga mu majyaruguru. Ubu rukuta rutangirira mu burasirazuba ahitwa mu ntara ya Hebei rukarangira mu burengerazuba mu ntara ya Gansu. Rufite kilometero 21,196. Uru rukuta ni rurerure ku buryo ku rugendo rwose ngo uruhese byatwara umwaka n'igice, ubwo n'umwaka n'amezi 6. Ku mwanya wa gatatu turahasanga inzu yitwa The Taj Mahal. The Taj Mahal ni inzu yubatswe n'uwitwa Shah Jahan, yari umu emperor mu 1631
ubwo yagize igitekerezo atangira no gupanga uburyo izubakwa. Byari mu rwego rwo kugira ngo ibe urwibutso rw'umugore wari umaze gupfa ku itariki 17 z'ukwezi kwa gatandatu muri uwo mwaka, amaze gupfa abyara umwana wabo wa 14 Gauhar Begum. Iyi nzu yatangiye kubakwa mu 1632 isozwa mu 1648, naho inzu zindi zo ku ruhande n'ubusitani byarangiye nyuma y'imyaka 5 yo yaruzuye. Ku mwanya wa kabiri turasanga The Pyramid of Giza. Iyi niyo piramide nini muri piramide za Egypt zose, bivuga ko ariho umwami Pharaoh Khufu yabaga. Yubatswe mu myaka isaga 27, ifite uburebure bwa metero 138, gusa yubakwa yari ifite metero 146. Tugeze ku mwanya wa mbere turahasanga The Statue of Liberty. Iyi statue iri mu ishusho ya Libertas, imanakazi y'ukwishyira ukizana. Mu kiganza cy'iburyo afite itoroshi, icy'ibumoso afite urwandiko rwanditseho July 4 ni mu mibare y'abaromani, bisobanuye ukwezi kwa karindwi itariki 4 1776. Iyi ni itariki ku bantu bazi amateka Amerika yaboneyeho ubwigenge. Afite umukufi yambaye ku kirenge asa n'utambuka, ubwo ari mu rwego rwo kwimakaza ukwamagana uburetwa. Iyi statue ni impano yatanzwe n'Abafaransa, yashushanyijwe n'Umufaransa witwa Frédéric Auguste, yubakwa mu buryo bw'icyuma na Gustave Eiffel. Yatanzwe ku itariki 28 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka wa 1886. Uburebure bwayo uturutse hasi kugera ku itoroshi ni metero 93. Imaze gutangwa hise igirwa ikimenyetso cy'ukwishyira ukizana muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bigaragaza n'ikaze kubaza baturutse mu nyanja. Gira ngo mwabyumvise rero, uba wajya kugira ikibazo si ibintu byubatswe bite, byavuye he, bimaze iki, kuki biranga, gira ngo mwasobanukiwe. Nizeye ko wakoze subscribe kandi no kukazogera kari aho hasi. Gusa naragenda twabonye ko ku mwanya wa 10 ari Sydney Opera House, ku mwanya wa 9 dufite Golden Gate Bridge, ku mwanya wa 8 Stonehenge, ku mwanya wa 7 Christ the Redeemer, wa 6 The Leaning Tower of Pisa, ku mwanya wa 5 The Eiffel Tower, ku mwanya wa 4 The Great Wall of China, ku mwanya wa 3 The Taj Mahal, ku mwanya wa 2 The Pyramid of Giza, ku mwanya wa 2 The Statue of Liberty. Mukomeze mukurikire ibiganiro byacu. Nge ni Rolande Sonia, dukomeze tube hamwe.